saber como são em algo está franco os ugandes ouis mas tem quando não vamos a gente sentar tinge sai o mais uma gente que gosta de contar um dia com ele. Bisheri bite gambi ha of course ndagukumbuye uri mu rugo se ja don't worry shora kuza nta kibazo ndi mu rugo ngenyine nabaye board jata shora kuza nta kibazo okay always welcome. Okay. Okay. Yes, one in a navy. Ugwimugabo wanje na nayo kuba baye ikiko kwa kwasinze kandi ibintu tarusanzwe bikora. Tebera no. Umuringa. Umuringa? Karamesheri. Wambabarira kano kanya nkibivuga ukandekura. Bigwe mugabo mwiza niki kiri kugutera kuba wakiyahuza zino nzoga ndi kubona unaniwe ngwino tube tugiye mu buriri kuba tuyiryamye uruhuke muri babarira nta gutura umujinya mfite kano kanya ikiza ni uko wandeka njyenyine nkomeza nkinywera kano gacu. Wasaba gacucu gusa baby ramba baje mutume no bidi yange wange kuzamo umva pe nari mfite akazi kenshi tutabasha gusobanukira umva baby bidi yange yagenze neza nubwo utaruhaye ariko ntabwo wakumva ukuntu yagenze bya nabyo byari bihari bari bahari pe. Sindamenya mbigenza gute umugabo wanjye ndamenya yababajwe n'iki aho ntiyaba yamenye ibyabaye hagati yanjye na Sabi ariko se ko Bonete nabimuhishe umugabo wanjye yaba yabikuye handi ariko byange bikunda umugabo wanjye ashobora kuba afite ikindi kintu ari kumisha. Ese ko umugabo wanjye mbizi neza kahunda kuki namubabaza kandi yaranyeretse katandukanye n'abandi Dr. Papi ndashaka kukubwira impamvu itumye ngusanga hano iwawe si neza ko ibanga ry'uko njye n'umuringa ntashobora ngiye kubyara ninjyewe nawe gusa turizi nshobora kuzabyumva hanze hageze n'undi muntu n'uyu n'umwe ubamenye hatazagira n'uyu n'umwe ushobora kumenya iryo banga bira.
ryaramutse rigeze ku mugaragaro uzitegure bibi kandi byinshi bishobora kukubaho. Umugabo namubuze nubundi kanongera mpamagare numve kiriho noneho. Le numéro composé n'est pas visible en ce moment. Vous pouvez rappeler ultérieurement. Le téléphone number you dial is wrong. Byumvikana. Kanongera mpamagare numve. N'est pas visible en ce moment. Vous pouvez rappeler ultérieurement. Shall we run it?
No, niki se nyine. Roma ni ndikoma. Se nyine kitanyetse. So abiye. No, se nyine ko twajyana. Wase. Ipiti yange nayo nakoze ibintu. Ewa, kaisa iti yibashye. Tikiwaza ndamutse naramuteye. Ngwa yana hese. Wase, nubwo ambere twari duhuye. Tekiza kuna naga kimeza na. Sabe, mi sono in au, fta frang, usum gange wiz. Da te cu cumul am să ți simte tinge. Să o mai zime ce tu vă pe șocul de obiect cum e. Vase. Mișa cu piu, uite, mă mână muza de ți. Și până nu s-a mai pie. Mai mă zicuie. Se abai. A se doctor papi, cu când scomuri în șoti, am gătit ne abai. Niuero. Muringa. Niuguei. Pentru. Cu coarul Waruri uri kuvugana nande? Nindi kuvugana na Dr. Papi. Dr. Papi? Yego.